Baby girl, you wanna be a star? Yo lo sé, no coño, un gusto bomba, es algo a mí, como que hago un gana en la llena de María. No plata, micrófono, fuera café. Y kumba, kumba, tiraré en té. Shaka, kumba, mamá, acá es mi clave, mamá. Tirangura, mamá, sin mucha chanda y lujo. Te baby, when I handle your matter, we sound is getting to you some matter. Oh, baby, don't worry, do you just come through? Yeah, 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 yeah. Love a favor, when they love a favor, come as a cookie, see me, yeah, yeah, yeah. I thought you had got that, I'm a book on that. Ogni puntata di Kiramiki Musi, turi kuwa kane tariki makumyabiri n'ebyiri Ukwakira 2020. Uyu munsi ndi kumwe na Bwana Joseph Ruhumuriza wongeye kuza kwifatanya natwe muri studio. Ndi kumwe kandi na Nobu Marara. Bwana Ruhumuriza, wongeye kubaha ikaze. Murakoze cyane Christine, ndabashuhuje. Nobu, nawe ndagusuhuje. Yeah, ndagushuze nanjye, ndasuze n'abatega amatwi murakoze. Yego, uyu munsi Perezida Kagame yakiriye indahiro z'abasenateri bashya, anagira icyo avuga kuri ku kibazo cya transport, ikibazo cy'imodoka zitwara abagenzi cyari kimaze iminsi kinubirwa cyane mu gihugu, cyanateje impagarara ku rubuga rwa Twitter. Uwo muhango wari live kuri RTV na YouTube, ngira ngo mwawubonye, twese twawubonye. Nagira ngo mbabaze ibibazo kuri uwo muhango nyine, ndahera kuri Bwana Ruhumuriza. Ndagira ngo umbwire icyo utekereza ku kuba senateur Evode Uwizeyimana yarongeye guhabwa umwanya mu buyobozi, nyuma y'uko akubise umusekirite akaninubirwa cyane na Perezida Kagame. Aya magambo yari yamuvuzeho, tuzi ko nyine byarangiye atari ku gatebe, baramutereye nyuma ya Huye, none yagarutse. Ndagira ngo usubwire icyo ubitekerezaho. Urakoze cyane Christine. Iriya mihango n'imihango isanzwe, burya iyo habaye abantu bahabwa imyanya nk'ikomeye, abo twita senior officials ba leta, bemezwa na sena. Ni mategeko, ni itegeko rivuga ko abayobozi bakuru bahawe imyanya, abasenateri cyangwa inteko y'abasenateri igomba kubanza ikabemeza. Yamara kwemeza, perezida nawe akabarahiza, ari nawe yabaye. Bariya rero kuvuga ngo Evode yagarutse muri leta, yari yarakoze amakosa, na benshi nabibonaga kuri za mudandasi social media, aho aba bose bavugaga ibintu nk'ibyo kwibaza. Ariko burya Christine n'abatwumva nonaha, ni uko buriya muri politike nta mwanzi nta n'inshuti, ahubwo ni inyungu ibihugu cyangwa igihugu nk'u Rwanda bireba mu bihugu cyangwa ku bantu ku giti cyabo.
nk'ivode rero urabona leta imufitemo inyungu iriya kiriya kintu cyabaye burya ni nk'aho abamwe bavuga ati bagombaga kumujyana mu butabera ngira ngo muzi ko nawe Libiya yari yavuze ko yakoze dosiye ye igingira kwitwara mu bushinjacyaha ariyo karike ariko burya iyo habaye inyungu z'igihugu wenda ubu ntabwo tuvuga ngo ni inyungu z'umuntu ariko ni inyungu z'igihugu kwa ivode umugarura wa parike ni ukuvuga ko minisitiri w'ubutabera ashobora mu nyungu y'ubutabera ashobora gutegeka ko parike ikurayo icyo kirego cy'uwo muntu uwo muntu akaba atagikurikiranyeho n'icyo cyaha ni ukuvuga ko mu nyungu z'ubutabera mu nyungu za politike ivode ntabwo bashoboye kumutwara imbere y'ubutabera babonye ko kumutwara mu butabera bishobora kuzaruta inyungu zo kutamutwara mu butabera ziruta inyungu zo kumutwara mu butabera ari nacyo cyabaye ivode kugira ngo agaruke ajye muri guverinoma ikindi kandi wanavuga ko yasabye imbabazi ko yumvikanye n'uriya mudamu ngira ngo yanamuhaye indishyi z'akababaro nubwo duheruka kumva wa mudamu nyine avuga ko icyamubaje ari uko atasabye imbabazi umugabo we ubwo ashobora kuba yaranazimusabye uwo mugabo kandi Evode ni umuntu wize cyane uzi amategeko ukenewe muri iki gihe hari abanyamategeko hirya no hino ku isi bishyize hamwe kugira ngo badefende Bwana Rusesabagina uri ufungiye mu Rwanda ubungubu ku byaha by'iterabwoba Bwana Ruhumuriza ubona Evode hari icyo azamara iriya kesi ya Rusesabagina ntabwo ariyo mpamvu bamugore kuko nta n'ubwo bamujyanye ubu bamujyanye abasenateri akazi kabo ni ukwemeza ibyo inteko yo hasi yo bakemba ibyo yiyemeje muri make urumva rero nta hantu akuriye n'urubanza wenda indirekoma ashobora kugira inama ariko ntahahuriye n'urubanza rwa Rusesabagina ariko tujye ku cyo bavuga guti kuba Evode yarize amategeko ni umuhanga yesi ariko ntabwo ari uburyo agaragariye Evode ahubwo ni politike ni inyungu za politike kubera ko abantu bize nyinshi cyane bamwe babona bize nyinshi cyane bafite amategeko barangwa ntacyo banayakoresha bamwe bari mu Burayi bari aho ngaho abo bari kurira ibyabo abandi bari ku isi hose abarimo mu Rwanda ni benshi rwanda bafite abantu bize cyane gusa mu nyungu za politike niyo mpamvu Evode bashoboye kumugarura kugira ngo agiye kuko buriya iyo Evode umugabo yarakoze ibintu nk'ibyo ngo ni ibintu yakoze ntabwo ari ibintu bikomeye cyane kandi umaze no kumbwira ko yasabiye umugore uwo mudamu yakoshereje imbabazi ariko burya mu nyungu nazo z'ubutabera tuvuge niba Evode icyaha yakoze ari icyaha gikurikirana n'amategeko buriya ntabwo wababarira ngo umuntu leta ye kubuye utagukurikirana kuko buriya hari icyaha twita ngo ni kriminele ni icyaha hakaba n'icyaha twita mu Rwanda bose bagita icyaha ariko ni ikintu kibi mu cyongereza bakita wrong nivuga ko wrong is not crime umuntu yari ashobora kuba yakoze crime icyaha kivuga gikurikirana n'amategeko ahubwo niwe nta n'icyaha twita wrong muri make ni ukuvuga ko ashobora kuba yaramusabye imbabazi ariko leta ikamukurikirana cyane kireba no kugenda nubwo yaba yakoresha icyaha leta mu nyungu za leta cyangwa mu nyungu z'igihugu cyangwa za RPF kuko nabiva nta n'uburyo ariko inyungu za RPF za guverinoma niyo mpamvu yaba yagarutse ngenda ntaho bituriye cyane na Rusesabagina cyangwa nuko yasabye uriya mudamu imbabazi ok reka mbaze icyanyuma wenda nanobwo ngira icyo akubaza uvuze ngo sena yo mu Rwanda yemeza niba ari sena zose ku isi simbizi uko bikorwa ariko iyo uravuze ngo iyo mu Rwanda yemeza cyangwa ishimangira ibyemezo byafashwe
y'inteko yo hasi iriya nteko irimo undi ufata ibyemezo wandika ukora ibi kiko nko kuri iki kibazo cya transport abantu habaye induru bisaba ko na Madame Ingabire Immaculée wa Transparency abijyamo akavuga ati ibi ni ibiki muri gukora abari we w'intumwa ya Rwanda izo ntumwa za Rwanda zihicariye aho ntacyo zivuga ntacyo zibikora usibye dufite Frank Habineza ubwo iyo nteko uri kuvuga ifata Evode azafasha mu gushimangira ibyemezo ifashe iyo nteko ni iyi uri kuvuga kereka niba uri kuvuga Madame Immaculée na Frank Habineza urakoze Christina burya ni nacyo hari icyo twita police ibyo byemezo hakaba n'amategeko nuko mu by'ukuri iyo bagiye gufata police ni naho habaye ikibazo uretse ko icyo kibazo cyari gukemurwa iyo abantu baza kukigaho bakagiha n'abaturage bakatuma bogeje amafaranga ni nacyo kibazo kibaha ubunda kubona cyane cyane mu Rwanda ariko n'ubu muri Afurika burya ntabwo baha urubuga abaturage ni ukuvuga mu cyo twita engage the people engage the community abaturage ugiye gukorera ubagezaho ibyo bintu ugiye kubaho cyangwa wowe ukagugaje ukazana ni nabyo rura yakoze burya rura ntabwo yagombaga kugera mu biro byabo uretse ko na rura burya ntabwo yafashe ibyemezo hejuru batabyemeje burya nicyo navugaga nabyaga umuntu yari nicyo bita ngo don't kill the messenger senye ni ubutumwa umuntu uba uzanye ubutumwa intumwa ntabwo bifite ibibazo burya burya abaye ikintu bimwe bifite ibibazo muri make ni uko iyo polisi yo kuzana rura ngo ngeze ibiciro cyane cyane mbatoye barakemura byose iyo nteko yagombaga kuvuga ati reka tubanze ni nacyo bakubwira tuvuga abafite ibintu byinshi akora burya afite ibintu byinshi akora abantu abamugira inama ese baranabikora kuko abantu bazanye polisi mu madini kwa perezida urebye abantu bari muri covid abantu barakemu ariko niyo bukirakemu nizo kuri problem muri igihugu ngira ngo perezida yanabivuze mu nteko ariya n'igihugu bukirakemu ese cyangwa niyo mafaranga niyo ni ikibazo kiri ngo ese uranyuyuta abaturage cyangwa amafaranga bari bafite tujyanye muri leta cyangwa leta igomba gushyira mu baturage icyo ni cyo bagombye niyo polisi abadepite umaze kuvuga bagombye kwicara bakabyiga bakajya no mu baturage bakajya no mu baturage bakabigisha bati hari ikibazo kiri ikintu bigiye kwiyongera ariko impamvu ni iyi ngiyi none bibe murabivuga n'abakiriya ntabwo bari kubanga ahubwo nuko baje bakabatura ikintu batabanje kubagisha inama Okay, nabo reka nawe mure kugira icyo umubaza wenda ndaza kugaruka hari ibyo nshaka kongera kujya buze kongera kumubaza umubaze nawe ntago ngewe hello yego turakumva ntabwo ikihutirwa ari ukumubaza ahubwo ngira ngo tubanze twese dusubire ku murongo kuko turagomba no kubanza tukareba ubusanzwe indahiro z'abayobozi ukuntu zagiye zirahirwa kuva u Rwanda rugize Repubulika na ndetse no muri Leta ya Kagame ukuntu yagiye yakira abarahira dushobora gutekereza neza tukavuga duti ni kuki indahiro y'uyu munsi itagenze nk'izindi zose zabayeho sinzi niba mwakurikiranye indahiro y'uyu munsi njye nayikurikiranye ariko nari nshishikajwe no kubona Perezida Kagame n'ukuntu ari buvuge kiriya kibazo cya transport ntabwo nigeze nita ku ndahiro cyane siba hari ibisanzwe se ubundi barabazana bakabambika neza bakabashyira hariya ku idarapo bagatubeshya ko bazavugira abaturage yego wimera nk'abanyamakuru b'i Kigali ibi ni ibintu bikomeye cyane tugomba gufata serious Perezida Kagame yagaragaye imbere yabo avuga yavuze n'amagambo meza kuko
yasabye abantu kwihangana kubera icyorezo isi yose irimo ndetse yavuze no kuri iyo transporo yari kubabaje cyane ndetse avuga ko leta irimo kureba ibishoboka byose kugira ngo ibashe korohereza abaturage ingendo ndetse yakira n'abaje kurahira ariko ntabwo barahiye imbere ye bigaragara ko bishoboka ko nk'uko benshi barimo kubivuga kuri ku mbuga nkoranyamabanga cyangwa mpuzamabanga baravuga bati perezida ntabwo yari ahari ahubwo yagaragaye kuri videwo nk'uko asanzwe abigenza kuko ubusanzwe iyo ahari nagerageje no gusobanurira abantu ku mbuga ndababwira nti bitewe n'ibihe turimo bya COVID-19 perezida ntabwo ashobora kugaragara na cyane cyane iyo hari impamvu runaka zituma umuntu yagira underlying conditions ni ukuvuga iyo umuntu afite ibyuririzi mu buzima ntabwo agomba kubonana n'abantu so bishoboka ko perezida ashobora kuba adashaka guhura n'abantu ahubwo agaragarira kuri teleconference cyangwa virtual communication ariko bo bakavuga bati amategeko ya COVID-19 avuga ko iyo umuntu muri metero ebyiri ntago ushobora kumwanduza bati niyo bamuha metero icumi ariko akagaragarira abadepite n'abarahiza ngaho nca mu ijambo ngiye ntabwo nemeranye nawe yuko atarahari kuko ngiye navuganye n'umuntu wari uriyo akaba ibyo ni ibisanzwe ariko umuntu wavuganye nawe se ninde na ibyo ngibyo igituma atarahiza abayobozi nk'uko yarahizaga ubushize ni iki kuki atabahereza urubuga ngo barahire imbere ye none se ntibyaba bibaye progress aho kugira ngo barahirire umuntu kubera ko ariwe bashyize hejuru ashobora kuba arimo arateguza abantu ko ubuzima bugomba gukomeza yaba ahari cyangwa adahari iyo ni indi subject that's another subject kuko aracyari perezida agomba gukora akazi nka perezida so ntabwo arimo kugakora nka perezida icyo ni cyo abantu benshi kuri social media bavuga njye ntabwo ndimo kuvuga ngo Kagame ntabuhari ashobora no kuba yari ahari of course ariko ndavugira ijwi rya benshi ku mbuga baba barimo gukurikira batanga kritike zitandukanye cyangwa wari urangije nta kintu ashobora kuvuga ndamuzi umunyamategeko ahita yanga ariko warangiza nanjye ndimo gukora komande nta kibazo njye narangije njye nagaragazaga inkeke abanyarwanda bafite yo kutabona perezida wabo nicyo kintu nageragezaga kugaragaza yaba bari hanze cyangwa bari mu gihugu ni nayo mpamvu reba nk'ubu kuba yavuyeyo ni ukubera amabuye yakubiswe abashinzwe umutekano mu Gasyata umutekano muke uri mu gihugu kubera kubuza abantu gutwara ibinyabiziga no gutwara amagare no kujya kwikorera imizigo kubuza abantu gushakisha imibereho noneho bikiyongeraho no kubwira abantu ngo bishyure amafaranga ari dubure muri taxi nibyo bituma arimo kuvuga ariko ubusanzwe ntabwo umwaka namubonye so kubera icyo atagaragarira abaturage icyo ni ikibazo nibaza ko hari umugabo witwa Padiri Nahimana Thomas umaze igihe avugira ku ma YouTube avuga ngo Perezida Kagame ngo yarapfuye na Kagame nawe yaraje aravuga ngo ntabwo arapfa ibaza umuntu uza kuvuga ko atarapfa so ni ukuvuga ngo ageze mu gihe aho agomba gusubizanya n'umuntu kuritike uri kuri social media avuga ko akiriho ariko ntabwo ashobora kugaragarira abaturage bamutoye what is this why can't he show himself ariko ngiye ntabwo numva abantu bavuga ngo perezida agomba kugaragara kubera iki ntabwo no Christine ntabwo nshaka ko ajya mu muhanda ariko hari
occasions hari ibikorwa agomba kugaragaramo nk'igikorwa nk'ikingiki asanzwe arahiza abantu bagafata idrap imbere ye bakifotoranya nawe yagombaga kubikora uko asanzwe abikora ntabwo yagombaga kubikorera kuri video cyangwa se ngo areke kwiyegeranya n'abantu nimba afite ikibazo gikomeye cyane hamwe adakwiye kwegera abantu then nashyireho umusimbura avuge ko atagishoboye akazi simple ariko bwo abanyarwanda murarusha mugakabya bwana bumunzi ngira icyo ubwira nawe urakoze namwumvise n'ubundi ariko nawe urabaza ikintu azi burya iyo umaze kwitegereza opposition ahanini irimo kureba nani issues yewe aba opposition nyinshi cyane ndimo kubona hanze aho ngaho ibyo bavuga ntaho bikuriye na issues z'abanyarwanda abanyarwanda ubu dufite ikibazo icyo bavuga mu kanya cya transport ikibazo dufite ubu ngubu ni bimwe mu bintu by'umara by'abantu bo mu gasyata nizo issues abantu bagombye kureba ese zirakorwa kubera ngo atagaragara ese zikora kubera ngo agaragara ese bashaka kumureba nk'ifoto gutya ikibazo ni ikihe ako Joseph reka mbwire no reka mbwire Joseph ibihugu bya SADC biri ndetse na cyane cyane igihugu cya Angola igihugu cya Democratic Republic of Congo DRC byakoze gahunda n'u Burundi bwari burimo mu byamaze amezi arenga atandatu bakora gahunda yo guhuza abayobozi b'uturere muri Congo muri Eastern Region babanza guhindura gahunda yo guhura hanyuma baza noneho gusanga guhura bitagishoboka ahubwo Kagame yohereje Kazura kuba ari umuhagararira arangije we ajyana none kuri inyuma ya kamera avugira inyuma ya kamera so nimba umuperezida adashobora kubaha ibigo by'abaturage akaba adashobora kubaha abaturage bamutoye uwabari mu perezida bwoko ki what is going on with you umuperezida utagaragarira abaturage ntagaragarira abaturanyi ufitanye ibibazo n'ibihugu by'abaturanyi byose none na ekonomi y'isi yose ikaba atabasha kuyimakinga kuko u Rwanda ubu ngubu ntabwo abantu ntabwo babasha kubona baravuga ngo ntabwo babasha kugura ibirayi ngo ahubwo babasha kugura ibitoki kuko ngo ibitoki byareze Kibungo na Bugesera so no kuvuga ngo ibihugu biturira Rwanda byose ntabwo bikibasha gutradinga no Rwanda ibi bintu mureke no kubyimakaza mubishyira kuri COVID-19 kuko u Rwanda rwafunze imipaka mbere ya COVID so iyo rero abantu bafite akabazo bakavuga bati perezida bitebye kandi hari n'ikintu ugomba kugira ngo wemere buryo abanyarwanda bemere ikintu babona ntago bemere ikintu babwiwe ni nayo mpamvu buryo abanyarwanda bagiraga n'umwete ukomeye cyane wo kumva Kagame kubera bamubonaga yajyaga agira gutya akikatisha imbere yabo akabasura muri prefecture akanyura bafite umujinya bare nigomeka ubu ngubu ntago bakibasha kubyumva abanyarwanda ni nto ruvugana nayo ikakubwira iti ntabwo nshaka kumenya ibirebana na leta icyo nkeneye ni ikintu cyo kurya inzara iri mu Rwanda iteye ubwoba mureke gukinisha ibintu oya iki kibazo cy'inzara inzara imeze nabi cyane mureke gukinisha kuko benshi muri mwebwe muba munavuga muri hanze ngiye kuvugana n'abanyarwanda they are so hungry hari kandi hari n'igihe ushaka kumwohereza amapound 20 bikakunanira kubera ko nuyohereza bashaka kumubwira ngo ajye kuvuga ko amwohereza gutera grenade so bivuga ko ugomba gushaka umuntu wakurewe na umunyamahanga ushobora kuyamwoherereza abantu barafunze iriya ni North Korea what's ibi bintu kuki mutabivuga uko biri kuki mushaka kubisiga amavuta no ntabwo ngiye ariko nkora abanyarwanda bafite ibibazo very serious problems ariko nubwo icyo twavugaga hano ni policy
police ari bibugo muri Afrika bya karere byo binavuga ko nta covid hari bigakomeza bikavuga bati munye no gutangaza abantu bagize bakaragenda bakigara bakagira birahari mu karere none se covid uko bumva covid komeza nashaka kubwira covid mu Rwanda byari bisanzwe ko leta yica umuntu itashaka bivuga ngo icyahubwo gihe cya covid ni igihe cyo cya leta kwikuriraho abanzi bayo umuntu wese idashaka izajya ivuga ko yishwe na covid none se ubu ngubu u Rwanda ni rwo rwa mbere rwagize covid nyinshi kuruta isi yose umunsi wa mbere covid yavuzwe u Rwanda rwahise rutanga announcement ya covid so ntago dushobora kuvuga ngo nta covid bafite cyangwa barayifite ariko tuzi ko covid ibangamiye isi yose ntago rero twakwirengagiza ko iyo ufunze imipaka igihugu gihungabana ibyo tugomba kubizirikana imipaka irafunze reka ngira icyo nagira ku byo no bavuze maze nawe nguhe ijambo dore n'iminota nimbira dushirana nubwo nta mubyi nemeranye nawe yuko Kagame ntabwo yabonetse Kagame ntabwo yabonetse ko ari ikibazo none se mbere yuko ntabwo ushobora kuvuga ngo ntibemeranya nanjye kuko njye ntabwo navuze ko Kagame atabonetse cyangwa yabonetse njye nagaragaje ibitekerezo by'abantu bari ku mbuga wabigaragaza ngira abo bantu bari ku mbuga kuba Kagame yaboneka cyangwa ataboneka se nicyo kizamugira ikirayi ibirayi bashaka bakeneye ubungubu ziriya kuba atarabonetse muri iki gihe byabujije ziriya ntumwa za rubanda zicaye mu nteko zo zibona amafaranga ariko ataraboneka kuvugira abo baturage byonyine kuri icyo kibazo cya transport ariko ngira ngo wabo ndibaza ko kuko yakubundi bari basanzwe babashyira hamwe ngo akabashyira hamwe ahantu ngo akaza akabaganiriza ibintu bigishoboka kubera ko nyine hari covid ntabwo babashyira hamwe kugira ngo bongere bahise ko barwara kandi Christina urumva ndibaza ko na Joseph iki kibazo yakidufashamo abadepite ikintu cyonyine gishobora gufasha umudepite muzima ugira ubwonko ni ukwegura yageze muri parlement akavuga ati njyewe ibitekerezo byanjye ntabwo birimo kumvikana ndeguye naho iyo ari umudepite ufite ubwonko buri mu gifu na cyane cyane nk'uko Bwana Ruhumuriza yabivugaga ati abadepite ibyemezo byabo bijya muri sena ikaba ari birangiza nta n'impamvu yo kubijyanayo kuko abadepite baba bamaze kuvuga yambu abasena bo bashakisha uburyo byakumvikana ntabwo bareba yuko hari abadepite batumva sisiteme bashaka gushyiraho so bari abadepite b'i Rwanda nigeze no kubivugaho mu myaka yashize kuva umudepite atagiye aho avuka akabwira abo biganye n'abamubyaye ngo azabagezaho iki bamutore ntabwo uzigera ubona abadepite abadepite batorwa n'abaturage abadepite ntabwo batorwa mu buryo nka buriya bw'i Rwanda ahubwo bitangaje cyane ugasanga abasena ahubwo nibo bitirirwa uturere so ikintu cyo nakubwira nuko abadepite b'i Rwanda nta jambo bagira ntabwo bashobora guhindura ikintu icyo ari cyo cyose na cyane cyane ushobora no gusanga n'abari abasena kugira ngo babashe kunyuzaho ibyo byemezo babanza kuvugana na premier ministry nawe na perezida n'ibindi so mu by'ukuri ntabwo dufite demokarasi mu gihugu cy'u Rwanda demokarasi ntayihari demokarasi iravugwa mu magambo ariko sisiteme igira demokarasi kugira ngo demokarasi yitwe demokarasi ntabwo dufite iyo sisiteme kuko amatora y'abadepite ntabwo asobanutse kandi ibyo bintu twarabivuze kuva kera ngira ngo na n'umusaza twagira mu wigeze kubivuga kera mbere yuko ahindura imikorere ye
ntabwo ushobora kugira abadepite bicara buriya muri 99 muri 99 higeze kugaragara inzandiko nyinshi muri pararema zigaya uburyo pararema irimo gukora kandi abadepite bazinazemo ariko ntabwo bashoboraga kumenya uwazina z'uwariwe byabaye akazi gakomeye cyane kugira ngo be excluding barebe uwaba yatinyutse kunagira zandiko kandi bararebye basanga ahubwo abazinaze ari aba FPR bavuye Bugande usibye ko bo bibazaga ko ari aba FPR bari basanzwe mu Rwanda so igihe batigeze bafata izo zandiko ngo bazanalize basubize ibibazo byazo nta pararema iri mu Rwanda kandi ndibaza ijambo ni rya Bwana Ruhumuriza abadepite bo mu Rwanda nta ngufu bafite niyo mpamvu mwashyizeho Sena nibyo nibyo nashaka kumubwira Christian abo neme yagamaraga kuko impamvu bashyizeho Sena suko abadepite ariyo nteko yo hasi nta mbaraga bafite imbaraga ahubwo guti abadepite imbaraga barazifite ariko ntabwo ashaka kuzikoresha muri parleroma nubwo ngo nta mbaraga ifite ariko mu gihe bari muri pariti ivuga ngo gutya ntabwo bashobora kuba kuko bagira kuri polisi za leta buriya demokarasi ikibazo cya na demokarasi ni uko ishyaka rifite insinzi iyo rifite abadepite benshi mu nteko kandi bagenda kuri polisi ya guverinoma ariko Joseph ikintu ngira ngo nkukosoremo gato mbere yuko ukoresha izo mbaraga ugomba kubanza kwibaza uko wageze muri pararema uko wahageze nibyo biguha imbaraga ukoresha batinya ko gashahara bakabambura uko wahageze ni nayo mpamvu iki kiganiro mugitangira Christina yavuze ko ngo usibye uriya mugabo wa Mitiana bamwita nda Habineza yeah niwe ngo utarumvikanye n'abandi ku kibazo cy'ingendo n'amafaranga kubera ko yaje hariya ari kigarasha n'ubundi ntabwo rero yareka kuvugira abaturage kuko ni kigarasha bamuzanye ari kigarasha kimwe cyo gukoresha muri pararema so agomba kuguma ari icyo kigarasha Aze ko mama muguseka muraseke niki byo museka kwa bineza sisi kigarasha no yaje kwitiki ya opposition burya yagombye kuvuga nicyo kigarasha no nitiki yaje kwitiki ya opposition ari mu nteko kubera ari muri opposition ariko exactly ni nayo mpamvu ari umwe bagomba kumekinga shuwa ko ari umwe nta bigarasha biro byinshi mu mikino ubu rero nimba kugira abaturage kuba ikigarasha ngo dukeneye ibigarasha byinshi cyane muri no kubera ko iyo ugize ibigarasha byinshi burya game iba yarangiye ntabwo urimo gukina uhita utsinda wakwemera ko u Rwanda rugize rwizakomeye gusenga kugira ngo wenda ariko ikibazo nibaza ko njye nshaka kwibariza Bwana Ruhumuriza ni ukureba ukuntu imbabazi zitangwa mu Rwanda imbabazi z'abagizi ba nabi na cyane cyane abapolitisiye baba bakoze amakosa ukuntu bahabwa imbabazi ni ukubera iki Evode ahawe imbabazi z'akarusho kuruta abandi baheze mu mazu ndaguha urugero Bwana Tarasisi Karugarama
twese tuzi ko icyaha yaba yarakoze ngo ari uko yavuze ko bwana nari ngiye kuvuga ngo nyakwigendera perezida wa Repubulika ntabwo ari nyakwigendera perezida wa Repubulika Paul Kagame kuba ngo Tarasisi Karugama yavuze ko perezida atazigera yongera kwiyamamaza ubwo hari mu 2015 avuga ati ntabwo perezida afite ubushake bwa manda ya gatatu icyaje gukurikiraho nuko yagizwe ikigarasha bakamushyira mu rugo akaba nta kazi afite kugeza uyu munsi nta nubwo bigeze bamushyira mu nkiko ngo bamuburanishe tugaragarizwe ibyaha afite ahubwo twaramubuze asa nkaho agiye mu zabukuru ariko mu by'ukuri yari akiri muto kandi abanyarwanda bari bakimukeneye hari abanyarwanda benshi bagiye bahura n'ibibazo bamwe bashinjwa za ruswa zitandukanye abandi nabo barakoze amakosa Tom Byabagamba ndibaza amakosa ya mbere yakoze usibye ayandi bamushyizeho nuko yabwiye abapolisi ko bagomba kurekura umugore we ko atajya yirirwa kuri polisi ngo arare kuri polisi bamubaza ibintu bidasobanutse aragenda aramufunguza amutwara mu rugo hanyuma mu gitondo yaze gushinjwa urubanza ngo gusoma ibinyamakuru byo hanze n'ibinyamakuru bivuga nabi leta ibyo bintu byose ni ibintu nibaza ko byoroheje kuruta Evode wakubise niba yarakubise niba yaratutse simbizi cyangwa se bari abagabo bandi barimo abavuye muri FDLR baba bivugira ko bisha abantu n'abandi bafite ibyaha bikomeye cyane ibyaha mu Rwanda bigererwa ku ruhe rugero aho umuntu ashobora kugirwa umwere mu buryo bworoheje undi akagirwa umugizi wa nabi mu buryo bukabije cyane ijambo ni ryawe bwana amategeko perezida afite ububasha bwo kubabarira umuntu umusabye imbabazi cyangwa uwe ubwe abonye ko yamugiriye imbabazi ariko uwo muntu iyo yakoze icyaha gihanwa n'amategeko abanza kujya ashobora kubonagarwa n'ubwo adashobora no kujyayo ashobora kujya mu rukiko akaburana yamara kuburana agatsindwa agahabwa igihano yamara guhabwa igihano perezida ashobora kumubara amaze guhabwa igihano ubwo mu ruhande rwe nk'uko byagendekeye kuri Ingabire uko byagendekeye kuri Kizito Mihigo abantu barababariwe oya Kizito Mihigo we mwihorere Ingabire wenda we niwe wavuga Kizito Mihigo mwihorere ibyakurikiyeho ni ibindi ariko kuba yarababariwe iyo amategeko perezida yarambabariye bivuga ko amategeko we perezida akoresheje amategeko yiwe kubabarira umuntu amaze guhanwa perezida ashobora kumubabarira iyo amaze kumubabarira rero bivuga ko aba afite conditions kondisho ni ukuvuga ko aba afite ibyo bamuhaye bamubwiye kugira ngo atabirenga iyo abirenze ashobora gusubira muri gereza nawe hari rero n'ibyaha komezaicyo wabazaga kuri Steam yego nakubazaga njye nkamubaza ikibazo cyane no kundi amategeko mu Rwanda areba bitandukanye kuko hari ababarirwa neza abandi bababarirwa nabi cyangwa bakashyirwa hamwe bidasobanutse na kutubwira nyine birebana n'amategeko yanditse nakurikizwa neza nyine ariko usanga abantu batanga n'imbere y'amategeko mu Rwanda no ariko ni bya biri twavugaga ngira ngo kugera mu Rwanda aho yavuga kuri Justice Kagame na fondateri wa FPR kuba yagize mu 2005 akavuga ati perezida ashobora no kubatana nabivuze abantu barabimubwiye bati perezida yakagombye ntasubireho abandi bakagaruka ukundi akavaho ariko kuba yaravuyeho kandi ubugizi bamufunga Karugarama yaragiye ariko muri politiki ntabwo yaragikenewe baramukuye mu politiki ariko mu politiki ntabwo yaragikenewe ikibazo kiri ngo se kuki Evode we nubwo nta cyaha yaba yarakoze icyaha kuki se we icyo cyaha batagikurikiranye ngo bamufunge no kuko nk'uko maze kukubwira ko mu nyungu z'ubutabera cyangwa muri iyi nyungu z'igihugu cyangwa mu nyungu za RPF umuva guverinoma
minisitiri w'ubutabera afite ububasha bwo gukura urubanza muri parike yugiye kujyayo akarukura akabwira umushinjacyaha ko icyo cyaha atagikurikirana kubera inyungu ari nayo yabaye kuri Ivode bivuga ko Ivode kubera inyungu z'ubutabera inyungu ya guverinoma ntabwo yigeze akurikirana kandi mumaze no kuvuga ko icyo cyaha baragiye yumvikana n'umuntu aramubabarira ubwo urumva icyo cyaha ntabwo bagitwaye mu butabera kubera ko inyungu za politiki zarushije kandi n'amategeko si ukuvuga ngo hari umuntu uvuga ngo usinga amategeko n'amabwiriza no icyo cyanditse mu itegeko ko minisitiri w'ubutabera ashobora n'itegeko ashobora gukura urubanza mu butabera kubera inyungu z'igihugu ari nabyo bagiye kuyobora so umuntu wabarirwa cyangwa umuntu bakurikije uburyo kimwe ahubwo hari ntigeze ahanwa kuko ntabwo yigeze atwara mu butabera ntabwo yigeze ajyana mu butabera ahubwo icyemezo cyarafashe ko atagomba gutwarwa mu butabera hakaba rero nka ingabire watwaye mu butabera iyo atwaye mu butabera rero araburana agatsindwa bakamuhana iyo bamuhaniye ajya muri gereza perezida rero afite ububasha kubera ko imyitwarire y'uwo muntu muri gereza n'ikindi rero n'izindi nyungu muri za politiki zikaza zikabaho uyu muntu yarafunzwe imyaka 15 tumuhaye imyaka nk'uko pasiteri Bizimungu wahoze ari perezida niwe byamugendekeye ibyo bintu perezida n'amategeko y'u Rwanda arabyemera ahubwo hari icyo babazaga hari ibihano bimeze gutya abandi bakagenda gutya nk'uko abantu batumye abaganga n'ubundi hano mu cyaha cya politiki mu nyungu ese tumye abaganga yaba hari inyungu za politiki zishobora kumukora icyo cyaha ubuya ugasanga nta zisaba ibijyanye n'imigini yabo abafite polisi za guverinoma bakaba ntacyo nyuma ubona ko umuntu ashobora kumufunga imyaka mu kuba n'umushahidi bamuze mu mwaka zero akaba ahezemo kandi ugasanga ibyaha bimwe yashinjwaga rero umushahidi bisa n'ibyaha bya Ingabire ariko kubera ko inyungu za politiki zireba Ingabire izo zireba umushahidi reka dutangire gusoze rero iminota iradushiranye nubwo usubize ijambo itange umwanzuro wa ku kiganiro inyungu za politiki ni izihe Joseph inyungu za politiki ni ukureba ko igihugu kitahungabana abari muri opozisiyo bakumva ko bose umuntu ashobora kuba ari mu ishyamba rya Kongo agakora biriya akoze ariko bakambwira bakigaruka akaza agatura nk'uko bakamuha n'ubwa minisitiri ashobora nubwo ko ibyo byose barabireba ese yiba umuntu ari enemi w'igihugu ntabwo bavuga ko ari enemi aho yiba atavuga rumwe na leta ndetse bamwe bakanakora n'ibyaha mu gushaka guhindura leta iriho ese iyo bamugaruye ashobora gutuma n'abandi bari muri Kongo mu ishyamba bavayo izo ni inyungu za leta za politiki icya kabiri ese abantu bari mu gihugu babona ko niyo batumvikanye na leta bashobora kubaho icyo ni ikindi mu nyungu za leta ni ukuvuga ko gutuma leta iba stable idahungabana hanyuma se iyo ugiye kureba ukareba kuba umuntu ashobora gufata imbunda cyangwa se agatanga imfashanyo ngo abantu bafate imbunda batere igihugu bakanarasa abantu bagapfa abandi bagahungabana bakanyaga bakanasahura Bwana Rusesabagina wowe nk'umunyamategeko ubona urubanza rwe ruzagenda rute ko rukomeje kuba ihurizo dore ko abavoka b'ababirigi nabo barwinjiyemo urakoze Rusesabagina abacamaza b'ububirigi bo muri Amerika bo muri Australia bashobora kuzaza ariko ntacyo bashobora ku mategeko y'u Rwanda nta na kimwe kuko Rusesabagina we aravugira ati twashize umutwe wa FLN nari perezida nari vice perezida wa minisiteri yo cya kindi gihuza biriya bintu niwe akavuga ati ngewe n'abashaka ko bahindura guverinoma by force arabyemera none ubu mucama umwavoka ari buze mu Rwanda
avuge ko rusesa bagina ibyo yavugaga atacyamuze imana bako abo bantu baje kumubarira bavuga mu mwiki ngo se byabikoze icyo ni kimwe icyakabiri rusesa bagina ni umunyarwanda nk'uko ari umubiri ibyaha yakoze ni nk'uko reka mwe mubigero nobo mbwira umuntu mu mwiki ushobora kugenda gateri yeje akakubita ibisasu akanabyemera ko yatemba ibisasu leta y'umubiri kamufata mu Faransa cyangwa kamufatira mu Bwongereza ariko icyo gihe u Faransa bita bumutanga nibyo nakubwira gato bita bumutanga ariko tuvuga ko afatiwe muri Argentine agatwara cyangwa Dubai agatwara mu Bubiligi ntandwe yaragira mu Bubiligi aho ntandwe yagira muri Dubai wakoze ibisasu agatera Liege agatera Namiru akaza agatera mu bisasu akajya mu Dubai bahita bamutwara ako kanya none u Rwanda ruzanye ubusesa bagira rumfashe yemeye ko ateye afite pasiporo y'u Bubiligi afite na pasiporo y'u Rwanda aje irabamugeza mu Rwanda e passo io quando avanza te fite no io uso passo con spini capo bigi papuro navuga di nationality y'u Rwanda kandi niyo nationality kavuki ridashobora kumukura kurya kuri mu biri bashobora kumukura igihe cyose uvuga ngo izi nationality tuba kuze mu kanya barakuka mu gitondo bakayikura nta muntu ushobora kukura ho nationality gusiza abagira bashobora kukura mu Rwanda ariko gana ruhumuriza abanyamategeko ba Rusesa bagina baravuga ko na abanyamategeko harimo uwo bita Merugaza ngira ngo ni metre aravuga ko Rusesa bagina afunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko nubwo bwose mbona yambaye imyenda y'iroza myiza cyane afite amashati meza y'iroza atandukanye n'ayabandi afite n'agapfukamunwa k'iroza bivuga ko yitaweho nkuko yakomeje kubigaragaza ariko ikintu njyewe ntumva nuko mwese abanyamategeko ntabwo muhuza uyu nguyu yize amategeko ntabwo nzi niba yarize ibyiciro bingahe ariko aravuga ko afunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko burya nubwo abakana n'ubugira kuza bakuje ntabwo wagira icyo bita defense and counsel bakuje bamategeko buri gihe ntabwo bajya bahuza buryo ni nako banateye ko niyo karakteri yabo ntabwo bahuza ni nayo mpamvu kino bavuga ngo bagura nari babiri umwe aba yigiza nkana ni ukuvuga ko na hano ntushobora kuvuga ngo Rusesa bagina zahura abamuburane n'abanyarwanda bareba muburanira ndetse banavuga ko nabo bashobora kuba badafunze na mwimwe n'abafunze mwimwe n'amategeko ko Rusesa bagina yagombye kure kubagare kure by'agateganyo anabivuga ariko defense counsel ne ibifite ibyo ribuvuge icyo nshatse kuvuga ni iki ni ukuvuga ko Rusesa bagina kuba ari mu Rwanda gera ko z'ibyaha utakaba u Rwanda ibyaha birimo kwica n'aba bantu akemera ko hari abantu bishwe abantu batwikiwe ibintu uzanya bimata gusegera akabyiyemerera ni nk'uko erega ko n'urugero hari umugabo cyajya mbere mukuru kandi bwamufatiye Tanzania buramuzana ni nk'uko wafata koni ni nk'uko wafata bari abantu bumva ba ari za wahiri wahundi cyangwa ari Bagadadi abo bantu bafashe leta zumwe za Amerika ibyaha babikoreye aho na Afghanistan ibyaha babikoreye Iraq abo bantu Amerika iramushyigikira ndetse itwara n'indege ikamurasirayo kandi kumufata ikamurasa ubu Amerika imaze kumenya umuntu bita Ali Zawahiri cyangwa Ali Bagadadi ikamenya hayo iragenda ikamurasa none Franka halo kumeza nubwo none ikindi kibazo gikabije abongereza baravuga ngo frankly speaking tuvugisha ukuri niki cyakorwa kugira ngo imfungwa zigabanuke mu buroko kuko u Rwanda ruri mu bihugu bifite imfungwa nyinshi cyane ku mubare munini cyane kandi noneho tukagira n'ikibazo cya covid n'inzara
perezida niba uvuga ko atanga imbabazi kuki atatanga imbabazi akagabanya imibare y'imfungwa na cyane cyane ko zimwe muri zo zifungiwe kubera ubwibone n'agasuzuguro no kudashaka kumvikana kw'abanyarwanda ariko barabikora barabikora ari bita hari nyinshi cyane bita prison decongestion bivuga ko akugabanya ubucucike ubucucike bw'imfungwa barabikora barabikora ahubwo wenda ushobora kuvuga ati imfungwa yanjye cyangwa imfungwa nzi ntidafungurwa ariko abantu barabafungura niyo mpamvu na bo twakubaga mu kanya bagenda bakabikora bamwe bakoze jenoside barabikora bakabababarira barabikora ahubwo wenda ubu ngubu ni timing iyi ni timing ukavuga uti hari covid ese ubu ngubu ntibagabanya muri covid ibyo ni ari tugwa z'abadepite izo ibyo depite sasa abantu bagiye ibi byose babireba bakabafunga ubwira ngo ufanka neza akabamugira wenda bazabafungura no nubwo nari namuhaye ijambo ngo umwanzuro we ubona ko wari umwanzuro wawe nabwo ya uwo ni umwanzuro wanjye murakoze kandi mugire iminsi myiza nange yes murakoze Christine muri make ikibazo cy'amategeko burya usanga kibungana na politiki ariko na politiki ugasanga irabungana n'amategeko ariko muri make nuko ahanini politiki ari ikora amategeko bitewe n'ibibazo by'abaturage nibyo twakoraga mu kanya byarura ni iki nuko ko abaturage abadepite bagombye gufata polisi za leta ko leta izana polisi zayo yamara kuzana polisi ikaziha abadepite bakazigaho abadepite bakajya no mu baturage bakababaza ku buryo abaturage n'abadepite cyangwa abayobozi muri rusange bakorana bagakemura n'ikibazo cyo kwigagama ntabwo ahubwo ibyo iyo baza kuba bakorera hamwe abaturage abayobozi bakorera hamwe bagakemura ibibazo murakoze Christina murakoze cyane ndabashimiye umwandiko mwakoze kandi kuza kwiga ku nyange mu kiganiro ngira ngo nanone nshimire Depite Frank Habineza na Madame Ingabire Mukende ku byo bakoreye abaturage babavugira kugira ngo RURA isubizeho ibiciro bashoboye Aquí mi si te viene carretera, por ti Bogotá, nanu mububa. Nanna wanje guciye kumananje, kumbenyo kugenda, witwa Ndarika. Niza kushuke, isinimi singubi gutesha inzira niza gushuke, wisi gutesha uteshutyo ijuru. Thank you.